Ni uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo bwa mbere bwizewe muri iki gihugu bwo kuba wakwirebera amanota yawe waba wagize kabisa, utiriwe ujya kubaza uti: "Ndabigenza gute?" Twihuse cyane rero, tutariho iminota myinshi cyane, reka dutangire turebe. Uraza hano kuri Chrome yawe, okay, uze kuri Chrome yawe uyiclickeho, turebere hamwe kabisa uburyo bwa mbere bwizewe. Urangiza uze hano, uze ahangaha aho basearchingira kuri Google Chrome yawe, ahangaha usearchinge sdms.gov.rw result, usearchinge kabisa. Nibimara gukunda gutyo, urahita uza hano biri kwanga ariko ntacyo, uraza hano uraclickaho. Bikigenda gutya rero, sasa muti: "Turabigenza gute?" Ubu buryo burizewe, nibwo bwa mbere bwizewe mu buryo bwose bwatanzwe. Ubu nibwo buryo bwa mbere bwizewe mu buryo bwose bwatanzwe. Uraza hano, urakanda urubuga rwemewe rw'ibizamini bya leta, ukanda reba amanota. Numara kugera ahangaha rero, uraza gushyiramo index number yawe. Ahangaha index number yawe urayishyiramo, numara kuyishyiramo uhita ukanda kuri reba amanota. Ibi nubirangiza biraba bibaye kabisa, uraba ubonye amanota yawe. Dore uko bikorwa rero: urabanza ugashaka nomero yawe y'ikizamini cyangwa se index number yawe, ukuzuza amakuru yawe, ubwo aho ni kabiri. Gatatu, ukareba ibisubizo byawe. Kane, ugakuramo cyangwa ubwo ni uguprintinga. Ahangaha kuri kane nicyo bashaka kutubwira. Ubu nibwo buryo bwa mbere rero bwizewe, kandi subscribe kugira ngo ujye gukomeza kurebera hamwe.